rusengero ibi biragenda neza kabisa. Munda kuri ibitangaza abantu ndabasengera bagakira. Ah, zahagira urebe kabisa. Mfasha. Mva ngubaza. Asaga tari byo ngasa. Ibisashimisha. Kose shawari. Wewe mbwire byumbwire ashaka kumbaza ko nari utateze kungaburira se nibiki? Ashaka ko dukorana dibe. Iye dibe. Bambona abasore biza babiri. Bari shaka. Bashobora gutura sima cyangwa ibintu byoroheje. Y'abanyamagambo shaje ruza nibyo nagutuye. Ajye ukanzana abantu babiri nawe bagafite kubaza. Kira vuba kira vuba. Byanya byo. Minota mike cyane. Seri yari ku yindiri minota sindi. Ajye kubaza. Gusa kazi nizeye ko ari kanya ko. Yihute we bangu. Yindiri minota. Ndash. Bane muzana mu mbozo. Fasta fasta. I'm going to go to the house. Akazi muri taya akazi akazi no ni wasasa ubu tuvugana akazi namaze kugira ngo pa nafite mu biganza byanjye muri taya muri taya uno mu mwiki tugende wasasa ariko se nashaka kubabaza nge namwe ndi rugiye kurangira abana akazi akazi giye kuturangira se guvira nka ngaka ariko idebere irimo ubusa ndiyo duhure cyane ho dusaza ko guteruriza imifuka sima wowe agashobora kuduhira cyane ngo uvuze gukora akazi cyane baraga ndadufite imbaraga z'ikintu nzaka kubwiye mpamvu rero mwese nyuma yanjye ubu twagiye na none hagarara mushaka bete w'ikigo yanjye ushaka no kunanga ibyo spako zimaze kugera mu kigo abana baba barimo bakeye abiye nzoba bibikara sori gatandaje gukurisha mukanya I'm going to go to the house. Wowe ugiye kurwara igicuri. Yego boss. Wowe urabimuma. Wowe ushobora cyane rwose nimunye nake. Tuza sharekera. Wowe kumugarura bishobora. Umuganda bishobora. Icyo ushaka cyose nanjye kora. Uko igicuri bishobora. Bibaje. Kubimunya urashobora. Ni byanjye. Kumugarura bishobora. Bishobora saka kazi se boss. Yego. Ariko wowe nabonye urashaka. Mungiye ho nasite. Wowe uraza kurwara igicuri. Kubimumye no kurwara sete. Rero urashobora. Nta kibazo boss. Si bitatu twavuganye? Yego. Samunani zuzuye. Rusengero rwanjye rimo hazararo. Ndazi ko tari bagakiza. Gatatu. Ahunda ni yayindi. Nahe ngo. Wowe. Yibuke ko wowe. Wowe ni igicuri. Wowe ni mumye na sida. Wowe ni ukumugana. Gahunda si yo. Samunani zuzuye. Tari bagakiza. Yes. Rusi. Iki shaho. Tutunaye nabyemeye ku mumye ariko karakana wongi bakasida nanga ari keza rwose cyakaho nge hayandi. None se sidugiye kwitwara. Cyatuza ntabwo ugiye kwirwa rowe tuza amafaranga yaguhaye kuyakora umuntu utumwe. Ko boss kera kanuka sida nanga ari keza n'umuvumo mubi cyane. Yabanyamagamba kira. Ntabwo ugiye kwirwara byanyabye. Wowe ntuze kwinjira gahunda ndagusengera ukiri mumye ukiri na sida. Diru. Ni yange. Gahunda ni. Samunani zuzuye. Pa kuma yange. Sawa. Niyo ni neza rwose.
Hallelujah! Sweet and awesome, those are my children.
Dafurani, ni mungkin ada cerita bisnis jalan. Jalan. Je ne sais pas, c'est quoi, mais il y a une chouette, c'est de la merde.